relatively cheap. Or Ellie's. Ndenze a bit of a sunshine. Ndavuze ngo mucheke. Wongeye gusakuza ndamukubita urushinge. Reka nkubwire ukuntu bimeze.
rumba uyu musore uyu nguyu aradutendekana nje turakundana none sanza akundana n'uyu nguyu turahuye aramuhobera muhamabizu agira gute yikwigira ibi ngibi niba ndi hano we kwitabishwa amatelefone niba ndi hano twese ubu nta telefone dufite Jesus is love niba ndi hano sibyo mwumva ibyo mabaza musubize mureke gukina niko muho nakubaje kare ukora iki subiza kandi nubonje kumbaza kuzana bwa buntu bwa bwo naji wangu arashaka kumaka zurumva are you sure Emmanuel singubaza ikibazo ngumbaza ikindi nsubiza uko ngubajeje hora muri hoteli yi Yesu amazi misi baramwirukanye afande turakundana none ni gute umusere w'umusongarere nka wifata ugwa gahakubeshya abakobwa nkaba ngaho ngura bakunda eh wumva ibi bintu zabishobora namwe mwabakobwa gute mudashira ubwenge kugira ngo ako safandi byo wabibwirwa niki kuki mudashira ubwenge kugira ngo murebe umuntu wabeshye ukaza kurwana mu muhanda mwiteza rubanda eh umva twamudimba rero tukaramuyisoma kugira ngo nundi musa atazagira nago yadushobora turi babwirwa umuntu yamushira ku muri umva ngubwire mwiriwe neza hano ni mu Rwanda dukurikiza amategeko ntabemerewe kubitunda mu Rwanda se ko eh buhese eh komera komera wansuje pastora mumbabare ko wenda mbarugwe muri gahunda mwamwibereyemo ndahanyuranya kwisenyera nkabona abantu mu muhanda muri mu magambo asa naho adahesha imana icyuba byagenze bite ndabaza ngewe ndabaza mwe ndabona ari umukuru muri aba ngaba ndazanira duhesha imana icyahesha imana icyuba byagenze bite ko muri mu muhanda are you sure Emmanuel uri police bamabwire bamabwire mwabana mufite muracyari nabatoya mu myaka ratafandika twigendera n'icyo nshaka kubabwira nuko sibyo ibibazo byacyo cyo mbere yuko musakuza we Beri ko musakuza mu gimuhanza mu by'umuntu ababwiye. Uyu ni mukuru kuri mwebwe, yenshinzwe umutekano. Muri guteza umutekano mu cyano, murabyumva? Mujye mutega n'amatwi mu by'umuntu ababwiye. Gutuma mufite induru cyane, eh? So mbere yuko ngenda rero. Wowe wa muhungu. Ntabwo nshaka ibintu byo kuzajya muhora mu Rwanda n'udukobwa mu Rwanda mu muhanda, namwe mwabakobwa. Urabona ko nkamwe mwa mwambaye ubusa, eh? Mwarakaye mwambaye ubusa. Gutese yabura kubatendeka mwirwa mwere kugusa. Are you sure Emmanuel? Wewe pastor. Ndakumva. Ufite akazi kenshi urumva? Ufite akazi kenshi ko kubwiriza aba bana batoye baracyari n'abatoye. Yagenze bite ntabwo ndamenye neza ikibazo kuki. Baratendekana. Nguyu ngo aratendeka bangaga. Aba beshya urukundo bose. Gasore nkaka katafite akazi. Yesu! Atendeka ibikobwa bingana gute n'ibi n'amabere baranza bakamukurikira. Jesus is love. Waje mu biro wose. Birara. Yakuba yigendera ndasigara mbigisha. Wewe. Ninonjya ku Wewe ufite n'amaherere menshi. Ubu yabanza akakurambe kari ikiganza ukabyumva sha mwebwe sinzonye guhura namwe muri case mwizi murumva stupid yes that's all fun ariko akagenda arajya urajya nuretse koko ndakubaza ndabanyize nabantu bantu batona ahantu uri buki ndababaza koko bako warabatendetse koko ahantu uri buducike warabatendetse koko abanza ratakubwire ndakubaza wowe yaragutendetse noneho se ibaze kunendeka noneho duhuye tuvuye no kuryama narangije ari kunendeka nkanaryama ndabivuga wowe koko uyu ngura gutendeka koko pasa noneho nibe no gutendeka oya ceceka ako umwawe ukavuga ufite ijambo umva reka nkubwire data sisi ikintu taruzi mani reka mvuge cyangwa kubita urushya ndakumva sasa ni ibe no gutendekana ibaza umuntu nasiye guhera mu gitondo kugeza muri aya masaha kuri nyine mwaryamanye twaryamanye twaryamanye none kiri kunyihakana twaryamanye munige oya nkorere